Yewe n'umudamu wanjye tujya guhamagara uyu muganga kwari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kure aratuvura amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo babyeyi twakiye umutungo tuzakoresha uyu mutungo neza ntago tuzawupfusha ubusa tuzafasha impfubyi n'abapfakazi twarambitseho ibiganza babyeyi Yego babyeyi. Yego. Yego. Yego babyeyi. Yego. Cameraman, agiye gufungura reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi reka mfungure. Ureke ko aha hantu isi yose duhanze amaso. Reka turebe. Cameraman, ngiye umuriro rwose abantu barebe ibi bintu. Muganga ubyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura, amafaranga araza koko. Hehe, turayabona nticyabona. Inote zuzuyemo. Kungura agashyira cyo gashwa. Akora amaduhereze ndashaka inote y'umutuku ariko nkuremo kamwe nk'abahereze kamwe konyine mu minayo nka bitanu wa mugabo ama bitanu wo yambaye alright twizera ko mumeze neza mwese aho muri mu bice bigiye bitandukanye ari nk'ukumbuye abantu uyu munsi twari dukumburanye n'uyu mugabo Ari nabyo assalamu alaykum. Alaykum assalam papa. Meze bit. Nge mamwe undosuka cyane. Ni bitangaza rimo ndumba. Nari ngiye gutangara. So tubahaye ikaze rero uyu munsi akaba twatembereye. Umugore n'umugabo baramamagaye bati turagushaka ya mafaranga y'ikuzimu yo kwa shitani. Kaita sa kwa shitani buriya ati hari umugabo watwemereye ko aya mafaranga twayabona ko twahabwa ubutunzi nyuma yuko tugiye dukora ubuzima bukanga tugahomba tahomba kadutange inzira izimodoka zitambuke ati tutahomba ibintu bikagenda ukundi kundi ariko uno munsi twabonye umuntu kuba ubutunzi twifuza twabubona twabugeraho niyo mpamvu rero nahamagaye Isiaka manager ati twisungane twisungane nacu tuhabwa ubutunzi ariko mbese umuntu bajya kumuha ubutunzi hari umutini nyakuya umukene turagenda twe nta butunzi baduhaye urumva nyine ni profite mu kavuyo ni kimwe kimwe ubundi so niyo mpamvu rero namuhamagaye kugira ngo nzane na Isiaka ahantu uwo mupapa n'uwo mugore batuye muri karitsiye twahageze yo kubahamagara baturangira urugo neza ariko igihe ari nuko kano kanya bantu mudukurikiye wemerewe ubutunzi atubwiye ko agiye kububona tuje kuba abahamya b'ubu butunzi ese koko ni ubutunzi bufatika kuko atubwiye ko ari amafaranga se nago nagarama fobio turaza kumenya nimba ari pirate turabaha amakuru yose nimba ari bwa butunzi bw'umuntu utumwe cyo nimba ari bwa butunzi bwa za note mpimbano katatu n'amakuru leta dusanze ari mpimbano kadutanga amakuru ariko ngo akagashakora ngo si ubwambira kijije abantu dusanze ari mpimbano ngo si ubwambira kijije abantu so reka muhamagare mero yamaye ndamuhamagara twanayobye numva hano tubwiye twayobye nimba hano ariho nimba twahageze nabyo byancanze kamuhamagare numve gahunda ziwe kuntu zimeze So namakurikiye Kigali News 5 na 10 aha ngaha turahabereye kugira ngo mwebwe muri mu bihugu bigiye bitandukanye mumenye ngo ni iki kijya imbere yego yego papa yego ndakumva baramutse neza yego mwaramutse niba abanyamakuru none se kano turanye twe twageze ko tutari kubona inzu yawe neza turi ku muhanda ahantu hafi n'ahantu hari agataje mbona inyuma yacu hari ishyamba ne misozi irenguka waje ukatuyobora kugira ngo
ya nkuru yawe na bwa buhamya tuba abahamya buko ibintu bigiye ku. Okay, mwageze n'umuntu n'abasubira inyuma ndi gusohoka mbabone. Dusubira inyuma? Eh, muse n'abasubira. Tujya ku ishyamba cyangwa tujya ngo ngaravuze ngo tugende hari. Inyuma sase hari. Dusubira inyuma cyangwa dusubira imbere? Eh, okay, ndugure hari imbere. Sawe reka tuze. Komana nati genda. Ni uri yaza. Ri yaza. Yaza komana. Ubundi tuzi kingagari. Eh. Cyangwa bya bi boss byariye. Bya bindi birengwa bikaryo bikasigira ku masahani. Komana uri utanga amafaranga. Oya. Aho ngaho ameze gusa. Uyu nguri. Cyangwa no umukozi. Uyu ni umugabo, uyu ni umugabo wamamagaye n'umugore. Eh, yaguhama ku. Eh, abandi bashaka amafaranga. Byumva? Kakana se. Mwana sanga mama. Kamera mata mushyiramo. Sanga mama we. Byumva? Nabuze banyina wabana amafaranga. Aho gutanga amafaranga we nagahari. Kanze mwibaza. Bazi minsi ku isafari papa. Kan uno. Aramutse. Bravo. Meze neza. Yego na komera. Ukomere cyane. Nimwebwe? Ye ni twebwe. Ugira ubwoba umushumba ni Yesu. Yego umushumba ni Yesu ntabwoba mfite. Eh ni nge wabahamagaye. Tutaragira aho tujyanye. Koko umuntu ahindurira umuntu ubuzima. No kuvuga ngo nange namubonye kuri channel YouTube ngamuhamagara ambira ibintu ngomba gukora kugira ngo nakire umutungo ubu rero nange nibyo ngiye gukora kugira ngo muzambere abatangabuhamya uyu ni wugiye guhabwa iki umutungo cha nagure muncika nze nde twa turimo turibaza ese ni abajye kuguha umutungo wazanote himbano nange nicyo nagize impungenge kugira ngo turebe niba koko yabara amafaranga yemere gukora mu Rwanda uburyo naza yajyana kuri banke cyangwa ntangiye kuyakoresha business ntiyingire hingaro kuko mpamvu nagize impungenge nkabahamagara eh waravuze ati amafaranga yo guhabwa reka abanyamakuru bazambera batanga buhamya bazambera batanga buhamya binyure kuri kamera binyure kuri kamera ugasaza n'eso umuntu ubundi mwamenye gute namubonye kuri channel YouTube ndamuhamagara eh ambira ibyo ngomba gukora ubu wajana murabonana cyangwa nibwo aha ngaha ni wanje ntuye ngewe araya guhera ese amafaranga yambwiye ko ibyo ngomba gukora arabimbwirira kuri telefoni isaha ya mpaye ahubwira ageze muze tugende aba badukurikiye twibe tubisabira subscribe gusa subscribe none se nimutse yubwo babo byoroshye bakunze cyaguteye gutuma Ambele na amakuru. Namugezeho nivuza inyatsi. Imodoka yari yawe. Iyi modoka yari yangira ubona ko yakwamye hanga hakubera kugenda ngira ubukene nari namuhamagaye nivuza inyatsi. Maze kumuhamagara nivuza inyatsi. Ndabona ninza amaze kuvura inyatsi ambwira ibyo ngomba gukora. Ndabona ninza hanga rwose ari inuza zaranze kuzura. Bigaragara inuza urabona yatangiye gukubakwa birangira kwamye. Ni ya nyatsi nagiye namuhamagaye nivuza inyatsi ambwira ibyo ngomba gukora. Amaze kumbwira ibyo ngomba gukora rero ubu ngubu nibyo ndi kugira ngo nkore. Namwe muzambira batanga. Ni ukuvuga aho baye ngo musabe muzahabwa ni mukomanga muzakingurirwa. Ubugiye gukingurirwa ko warasabye. Kuko narasabye. Ndakorahiye. Se nta kiguzi watanze nagiye kuguha gutya. Bo ikiguzi naragitanze. Kubera ko naramuhamagaye ambaza amafaranga mfite kugira ngo ndebere umutungo nemerewe. Maze kumubwira ko mfite ibihumbi 200 ambwira ko nakwemererwa miliyoni 20 gusa. Ibihumbi 200? Miliyoni 20. Abazi mibare mubajije niba ndamutse nyongereye na nazamurirwa ku mutungo arambwira ngo nimbo n'ibihumbi 500 nzahabwa miliyoni 100 500 ndayashaka ndayamwoherereza ngayamurika ku gicumbi ubu rero nanjye niteguye kugira ngo igikoresho yambwiye gushaka ndagifite kugira ngo nakirizo miliyoni nica kubye niki iyo gikoresho mbo murakibona yambwiye gukoresha isanduku kwa mugabo bino nakubwiye gukora aza madame ari Madame arahari ari mu nzu. Ramarita koko bana. Kamerama, wino shiraho. Wino. Shiraho neza. Eh, no madayo yo. Yakutumye isanduku. Yantumye isandugu ndi kugira ngo nyizane. Yizane hano. Nyibereke. Uyishira no hanze. Eh, nyibereke. Madame ari kwa muzana. Na madame muzana. So, ari abantu badukurikiye. Aka kanyu utarabona bigiye kubera hano. Arimo aribaza ngo zirasimaje. Yemwe ni karibu. Madame yaje abantu babyibaza mamana. Twahageze. Tumusuhuze umubyeyi. Amen. Muhora mahoro. Meze neza. Ndaho. Twaje kumva inkuru mwaduhamagara. Yamunye gushaka niki niki? Ni umutware wa. Ni umutware wa. Mama nje kinga niki? Ni tumaranye imyaka 6. Inyatsi ngo yaraje mu rugo rwanyu n'ibindi. Yaraje imaze kuza tubiba ngombwa kugira ngo dushake nyine umuntu wo kugira ngo
iyo nyati tuveho nyuma yuko musabye imana byakomeje kwankwa mu bati katuje kwa muganga ubishobora yego 500 mwabonye mwatuvunya ngo babakubira inshuro n'inzu 500 twashatse imikorere tumaze kubibona ubwo tuyabonye nibwo rero twaje turamusagasanga turamugana kugira ngo turebe yuko nyine ibyo twifuza twabigeraho ari ukivuga ati rwose bigiye kuba na amateka ariko nanone no kugira impungenge kuri wowe zibigiye kuba none bikabera mu nzi wawe yego ambongenge tugomba kubigira bitewe nuko nyine ibyo tugiye guhabwa tutazi uburyo bimeze ariko kuva muje ni byiza namwe muzatubira abatanga buhamya y'ibyo mwabonye niba koko byaba ari byukuri cyangwa se wenda niba ari tari byukuri kamerama ereka abantu iyi box ngo bayazanye ubundi twicare turebe byari byo bino ari bitubwoba bitubwo mama nushaka kugira ngendicara hano mwicare ngo ninkwa tunazo nkuye none se papa ngo aba afite amafaranga mu ntoki ibintu byo umugore wawe nabyumvikanye kutuye tubone ngo nyinshi kugeze ku mafaranga abantu bashwara ngewe n'umudamu wanje tujya guhamagara uyu muganga kwari tumaze kubona inyatsi imaze kutugera kuri aratuvura amaze kutuvura atwemera yuko twemerewe no guhabwa umutungo tumaze amaze kutwemera guhabwa umutungo nkuko nabibasobanuriye impamvu we na madamu mwagiye inama nyuma y'inyatsi yego nyuma y'inyatsi ubwo ngubwo atwemereye ko tugomba kwemerera umutungo biba ngombwa yuko adusaba gutegura iki gikoresho tugomba kwakiramo uwo mutungo tumaze kohereza ari amafaranga 1,500 kugira ngo twemererwe guhabwa 1,000,000 nkuko nagomeje kubibabwira amafaranga mutayabonye aya mafaranga tutayabonye ubwo ngubwo haba harajemo kutubeshya ariko mfite ikizere cyuko amafaranga tugomba kuyabona kuko ibyo yadukoreye atuvura byonyine byampaye ikizere cyo kumwizera ni igiki wizeye yagukoreye wenda akaba ati nibi ngibi biraje no kuvuga ngo muri icyo gihe ntegura kumuhamagara nkibona nkimona kuri channel YouTube nkamuhamagara nari umuntu utakibona n'amafaranga 100,000 ariko muri icyo gihe anyemereye ko nimbo n'ibihumbi 500 nzahabwa miliyoni 100,000 narashakishije ndazibona babyampaye ikizere cyuko nibindi ngira ukagera kubona amafaranga mu buryo bwo gitandukanye siko bimeze mama niko bimeze ukagera ukavuga ati uyu muganga none nimi ndazakora nzabyemera ni rwose pe noneho ugadereye ikizere gituma tubyizera nk'ukuri wazitubwiraga amasaha yawe amasaha yatubwiye rero yambwiye yo kumuhamagara ndabona ageze na mwampa umwanya nkamuhamagara nkagira nkabasha kugira ute kubahiriza ubwo twicara niko twicye tudahagaze ari umba bari gukomeza undebere oye ndi kureba eh nama ni taras tugurize amagaje ndi simukadi tayihamaye inyatsa mere taravuze anama ni taravuze mukanyerezo zirabura amayini tarahari amayini tarahari ariko agashya agashya nuko noneho namuganga atari nahana munde wandi tujya ku bicumbi byabo tukajya he na he yambwiye ko ngomba gukora ibyo nkorera mu rugo rwanje kuko ariho ngomba kwakirwa umutungo alo muganga yego babyeyi muratwumva nari ya masaha mwampaye yarageze igikoresho nagiteguye nari ngifite nari ndi kugira ngo munzamurire umutungo nkuko mwawunyemereye yego kandi watu dore kandi kandi twarabikoreye twarabikoreye umutungo yego babyeyi twarabikoreye mbere y'ane sana kandi wa yego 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 kandi wa Oya babyeyi nkomeje gutakamba nubundi nkuko mwangiriye ikizere mukanyemerera umutungo n'abanyamakuru nahamagaye kugira ngo uyu mutungo nintangira kuwukoresha abantu batazibazaho bavuye bazaba batanga buhamya muri nabo bigaragare no kuri kamera nagize impungenge z'uko nshobora gukoresha uyu mutungo bakaba bankurikirana bibazaho ayo mafaranga nyakuye cyangwa ari amafaranga cyangwa ari amakorano yego yego kandi watu kandi watu ariko wangibutse kandi watu nta kibazo kandi watu nta mapuro nanga ari amakorano kandi watu isi yose irimo irakurebamo isi yose babyeyi mwaramutse abanyamakuru muvugana yego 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 kandi watu barimo dusobanurira
Siyo siragukurikiye rero utuguhanza amaso ne dutegereje. Yego yego kutusoneza kutana patu kana watu. Yego turabumva babyeyi. Yego ndagifite na giteretse imbere yanjye. Obatabu wawe narambika ibiganza kana watu. Yego arambika arambika ibiganza. Hari amazi kureka. Yego yego ndakumva. Turakomeye cyane. Yego yego. Yego turakumva babyeyi turabumva babyeyi. Yego ngifungure. Mama, wandirebe. Za numero mwambiye ndazifite babyeyi. Yego, kirimo amafaranga arimo hano hano rwose, ndanga badukikije kubona kamera mama. Yego, za numero ndazifite kuri buri bwoko. Yego babyeyi. Uhaho. Kamera mama. Kabano. Bayibihumbi. Bimbarire neza. 8500 byo biri mu kamera mama. Yego babyeyi narimbirangije guhuhaho no gutereramo twabikoze neza. Yego yego ngaho fundi cyo kuvuga ko babyeyi gutungana n'ukwanyu fundi cyo kandi ugerageze ufuka n'utanga. Babyeyi gutungana n'ukwanyu. Kwishimiye kwakira umutungo. Ese mu burema bw'uzaryaniramo. Yego reka mfundikire mirama wana gutunze uhindutse kavuga ati Nagenze ndabona. Naragenze ndabona. Agiye mu 8500. Agiye afashe scotch arashyiraho. Amafaranga ariyo akoye umugabo. Aya mafaranga ni ngiye wayashatse yambwiye ko ngomba kuba nyafite azambwira umuhango nyakoreraho umunsi wo kwakira umutungo uri uri amuhango. Turatunomero yavugaga se ngo aguha. Yego babyeyi ndimo ndafunga neza. Hari. Siko ngize ngo ndiye ukize. Turebe ibintu. Abadukurikiye mwese. Amazi akorekara. Kamera no. Ari gufunga ndanga abantu babonye ko. Nari ngiye gukora ko sinakora. Aha no amafaranga gukora ko kwica umuto wa muntu. Yego ni. Oga ibi ngibi byose nago ndimo ndabyemera kireka mbyibone. Ndakumva. Arimo arabikora none se muga. Izi mbaraga muzikura he? Bora umukurambere ntago ari babandi ba mwarasigiye ibyanyu. Aba uyu mugabo n'umudamu we natwe twese duhanze amazi kurekara dufite n'ubwoba ariko yasoje nasoje gupfundikira ababyeyi nafunze neza namiramije ntaho umwuka uhita Ari nabi. Yego babyeyi twabirangije namukoreye. Amagambo uravuga nge nyasubiramo. Babyeyi twakiye umutungo. Tuzakoresha uyu mutungo neza. Ntabwo tuzawupfusha ubusa tuzafasha impfubyi n'abapfakazi. Abatishoboye n'abakene. Kandi tuzubahiriza kujya dusenga. Mu itorero cyangwa idini dusengeramo tuzakomeza umuhango wo gusenga. Hey, hari.
Ari. Rero kuno ibi bintu bimeze. Bageze nk'abanyamakuru se bamwe bageze basarara cyangwa nk'abandi babigize umuka. Yego babyeyi. Kwarambitseho ibiganza babyeyi. Yego babyeyi. Yego yego. Yego yego. Yego babyeyi. Yego yego. Kameraman, agiye gufungura reka turebe ibi bintu. Yego babyeyi reka mfungure. Reke ko ahantu isi yose duhanze amaso. Reka turebe. Kameraman. Rwose abantu barebe mu muganga uburyo namwumvishije ashobora kuba akaze. Mugabo ari gufungura amafaranga araza koko. Turayabona ntituyabona. Inote zuzuyemo. Fungura agaceka cyo gashwa. Muganga ukoze ibitanga ntago nkora hari we yego uraruba amuvuze impundu babyeyi twumve hari ibintu ntago babyeyi babyeyi murakoze cyane murakoze abantu badukurikiye muhanga amazi kuri kamera babyeyi hehe n'ubukene yego babyeyi mweye mu buri minuti aha ntunyuranye buri note y'igihumbi yase barese gufundura dufata moga yego babyeyi nawe numiwe noti mwimwe kuri buri bwoko yego babyeyi mfunge tujya abafunge Yego babyeyi. Bora zeshiranga kamera ma dengaya. Hari. Ngona tutire cyumbo nafata. Nange de gushugura gufata amafaranga rwose aha. Muganga wafata himwe se nange. Yego. Abanyamakuru ko twumva twafata natwe kamwe kamwe. Twafata kamwe kamwe ko natwe turi basakintu. Akurama duhereze ndashaka inote y'umutuka ariko nkuremo kamwe nkabahereze kamwe konye mumina bitanu wa mugabo bitanu wo yamba mudatuma ibintu byanjye bipfa mwabagabo hako na usko wagira ngo naguze mu mutwe wari gufata bitanu n'ibyo mudatuma ibintu byanjye bipfa mwabagabo Kamera mato ari rwose babyeyi turanezerewe cyane turabishimiye babyeyi Gatse buretse wazi tujyana umutungo ku gitereko cyacu babyeyi ngo bafite icyo bashaka kukubaza Muganga ukoze ibitangaza abantu badukurikiye barabibonye ariko nanone reka nkwibarize abadafite amafaranga ndabona kuyabaha ese abarwaye barabuze abantu babavura bari mu bihugu bigiye bitandukanye ubigenze tujyane imbore y'abantu amafaranga yawe ugatwerera tujyane umutungo wacu ndagira ngo umbwe no kuvura uravura turake n'ibyo gutanga n'abari kure bicara hano twicare hano cyare hano bwira bwicaye duteze fatora abantu Tsobanuri ari abari kutira bari mu mahanga ya kure n'abari Kigali mu Rwanda ndakumva cyane uravuga uri umupfu ngimyaka magana ngahe ni imyaka
abantu barwaye so urabavura muga usibye gutanga amafaranga sinye gutanga amafaranga abantu barwaye urabavura Eh, ha, baduye muganga twumve ugashkawe. Aro, mukutubaza mugi. Mwiriwe. Uriya muga? Muraho neza. Tubonye ibitangaza bibereye hano. Yego. Ese n'abarwayi bari kure n'abari naha mu Rwanda, n'abari muri Kongo n'abari hose hose ajya atandukanye. Nabo murabavura cyangwa mwitangira amafaranga gusa. Mwabyumvisha kandi mwabyiboneye ko imbaraga zikora ibyo ngije atari izanjye mu byukuri. Ni imbaraga z'abakurambere fati umutungo bikomoka kuko wari ufite inyatsi ukavuga inyatsi igakira inyatsi ikize aho waba uri hose uvura atari ngombwa yuko niriwe neganza kubera ko umuntu ari mu mahanga ari kuri fase icyangombwa ushobora no kurwara kubera kubura ubuzima icyo nkora nkwere ifoto yawe nakuvura nta kibazo cyari ngombwa ngo ndaje ntabwo rero ni ugutanga umutungo gusa n'ubuzima turabutanga turavura tuvura indwara zananiranye amarozi amashitani abagore batabyara inyatsi yo mwabyiboneye uko tuyibura n'uko bigenda kuwavuwe inyatsi impamvu tuvura inyatsi rero umuntu tukamuha n'umutungo ntabwo wabyara umwana ngo ureke kumugaburira none se muga hari n'abaribwa imitungo yabo umuntu akakunyaga isambu akakunyaga amazu akagira ibiki ibyo ngibyo bakakwambura bakagira abantu bakakwambura wajya no kurega bigapfa ubusa ibi byo mu bikora iki imiti dutanga imiti cy'amaryo byose imanza zananiranye mu nkiko imanza zananiranye mu nkiko ziri aha ngaha hanze ugasanga urubanza rwarananiranye nirwo rusubikwa buri gihe iyo miti turayitanga ukabona nimero yanjye ukampamagara kuko nkasanga bakwibye atari ukubeshya ibyawe biragaruka yemwe niyo byibwe kera ku buryo wabyibye anapfuye uramumenya na byose yemwe niyo ari ibiribwa bikaba byarariwe uwabyibye akaba agiyeho arabizana gute se kwishyuriza n'abavuye none se njyewe njye ndashaka uretse gatoya umva yengeye kugwira nomero aba boss bamwe n'abamwe bagenda baduhemukira none uze tubikaraga uhita tubikaragamo umuti noneho nange nzagira imitungo nange gitanuka andika nimero 07 uretse bikihuta 84 uretse gatura ari uretse uretse nubwo birimo turabikodinga ndayiguha nyine 84 83 83 iyo nimero ni ya WhatsApp yego Birabicamo n'imbaraga z'abasanzwe kuko turi kuvugana njyewe mutari kumbona aho ngaho ntabwo nari kuhaza mba nagiye kwirimbi kugira mvugane n'abakurambere nangize inshingano z'umuntu wasabye icyo ashaka kugeraho reka dusoze kuri icyo kintu wowe urimo kuvuga urinde ko twumvishe amajwi abiri atandukanye njyewe ni njye muganga mwavuganaga n'umukurambere n'umuzinganya muzinzu cyangwa abavejo aha sawa muga reka tuvugishe aba bantu twumve ibyabo ubwo rese turaguhamagara aya mafaranga ubu ntabwo bakongera kuyabura ntabwo bizere kongera kuyabura kuko nayo ubwayo abasaza bategetse ko bavanaho badakoresha ibyo byaba ari ukugira ngo mwebwe mwaje twari twabimenyanye muyitegereze neza ntabwo ari amakorano ngenere kabamye aya mafaranga ari niyo yagiye mu cyumba nagiye mu cyumba nayo muyo dusigaranye makeya ngo nange reka nahe baguramo akantu ko kunywa abo nakubwira ngo imana ikurinde cyangwa waririnze abanditsemo beneri banki akajya gusenga akajya gusenga agatunganya imirimo y'imana ntakigumuriko
Reka tubabaze reka tukweke mugari reka tukweke tukisha abantu gatoya kuki yavuze ijambo mujya mwibuka gusenga mufashe impfubyi n'abapfakazi n'abababaye abantu ari guterekera iki kintu aterekera gute uzu umuntu uyo kumuntu babaye impfubyi n'abapfakazi hano hanze ari abantu bababaye abantu bajya kwa gitwaza gitwaza kabemera eh Bagiye mu gaturika nago babamerera nabi. Ya myuka yo mwijuru yo mu barokore. Eh. Abagirwa kwa shitani noneho aravuga ngo amafaranga n'amagiya shitani yarangiza bitegeka kiba bashyiramo amafaranga mugabo cyangwa amafaranga urakoze reka tuvugishe aba bantu mugabo urakoze ubwo nimero yawe reka nkubwire rero yembonye ibintu n'ubu kwa kubyakira byanze ngari ikibazo no kubajije kare hari igihe abantu babona ubutunzi ahanga ni nk'Imana ibikweretse ubu ngubu ntago gahunda zirwo zigiye guhinduka tugiye guhinduka cyane kuko tugiye guhindura imibereho tugiye kubaho neza kuko ibyo twifuje tubibonye nta mpamvu nimwe yatuma tudahinduka imibano yo mu bukene mwe mubayemo mwakundanaga bucyo cyagira neza ayo mafaranga n'agase ajye kubashwanisha oya rwose pe ahako nibwo tugiye kubana karamata noneho ayo mafaranga uhawe n'umuntu utazi kandi ari umuganga ufite icyizere ko muzakoresha ibintu bikagenda neza ya tuzagaruka twaza kureba uko byagenze urabona twabasanze rwose do kamera mayo zatire ko arahubatse harimo parafo areje ninzu ndabona bya byaracikase nta namashanyazi mbona arimo kuko ndimo ndabona nta mampora mugabo yego turabumva urimba te ubu ngubu rwose mfite ibyishimo n'umunezero mu mutima wanjye ni ibintu bidasanzwe nanjye nabahamagaye mu buryo bwo kugira ngo mbese muzaba batanga bahamya kuri iki gikorwa kigikumbaho nanjye ubwanjye ntago numvaga yuko bishobora gushoboka ariko ubu ndanezerewe cyane ubu ngiye guhindura ubuzima cyane ko n'inyatsi yamvuyeho abana muganga yongeye guhamagara reka twumve muganga uko cyose urahamagara muganga ndabona ari yaremero ni we uhamagaye niwe waruhamagaye reka mubaze niba hari ikindi ngomba gukora mubaze twisoreze twitahire afuta pati tujye muri afuta pati yanjye ko nayafashe none se ko baguha ibintu ngo tubigane tsore tu have nawe baguha yawe ramu nta kibazo yego muga icyo ngira ngo gusobanuye murabona ko hari abantu benshi bazi ko umuntu abona amafaranga uko yakoze ubuyede nabyo biva mu ndwara y'inyatsi umuntu agakora akavunika nabona amafaranga abantu bakagenda bakababwira ngo amafaranga ngo ni amazi ya shitani ngo amafaranga ngo ni ngo nayikozemo abagabo mwe ndumva muri abagabo Oya nao. Ibyo rero ni ubuyobe, iyo ni impano y'abakurambere. Iyo ufite inyatsi ukagirirwa amahirwe yo kwivuzwa, uravurwa, wamara kuvurwa ugahabwa umutungo ukagenda ugakora umutungo ugatunganirwa kuko ntabwo wabyara umwana utaramushakira umuti yo kumuhekamo. Muga twabyumvishe reka dusoze tubone igihe dusubira ahantu tuzabaga gusura hano turimo amafaranga yawe bari yakoresheje neza amafaranga mwabemereye mwabahaye kuko mwari mu maboko yabo kandi nanjye nayabonyeho mwakoze cyane rero turayafite twayabitse abantu ubwo tuzabaga kubasura turebe ubuzima babayemo turanimba zino nzu zarasanwe zarakoze neza nyuma y'ahangaha
tubashimire turiganira nyuma. Mama tubashimire. Mume no ku mafaranga. Imani barinde. Oba baturanye banyu baba barabacitse bagiye ku ati bakanaka. Bakanaka. Eh, samurakoze. Namwe murakoze.